Ikaze nanone iyi ni waramutse Rwanda turacyakomeje kuganira ndetse tukwifuriza ko n'umunsi wakomeza kugenda neza muri studio nkuko nari maze kubibabwira turi kumwe na Jean-Pierre Samvura n'umuvugizi wa Rwanda Forensic Laboratory tuguhaye ikaze murakoze cyane Samvura Jean-Pierre natangira mvuga nti iyo bavugaze Rwanda Forensic Laboratory umuntu ahita yumva kujya gupima DNA umuntu ahita yumva kujya gukoresha autopsy ariko simpamya ko ari byo byonyine mukora bitangirira hehe who is your client ninde mukuri umufite murakoze cyane mu byukuri uvuze Rwanda Forensic Laboratory ntabwo uvuze DNA gusa cyangwa se gukoresha autopsy ni ikigo cya leta cyashizweho muri 2016 gishinzwe gukoresha ubuhanga n'ubumenyi mu kugaragaza ibimenyetso bikoreshwa mu butabera mu byo dukora rero dufite amashami atandukanye arimo amashami agikoresha ubumenyi n'ubuhanga aha navuga nahera nk'ishami ryanye n'ibinyabutabire ibyo byita chemistry rikoresha ripima rifite udushami dutoya aho dupima amarozi n'ingano ya bakoro mu maraso ibyo bita toxicology and blood alcohol tukagira ishami ripima ibiyobyabwenge n'ibinyabutabire ibyo twita toxicology and drugs hanyuma tukagira ishami rijyanye n'ibinyabuzima aribyo bita biology cyangwa se biology aho dusangamo DNA aho dupima utunyangingo dutoya uturemangingo ndangasano hakaba harimo nibyo bita microbiology muri mu binyabutabire mu binyabuzima ahangaha niho dupima udukoko dutoya dushobora kugira ingaruka ku buzima bw'umuntu ndetse tukagira ibyo twita physical evidence ni handi tuba tugupima bya bintu bigaragara n'amaso kuri buri wese bigaragara ahantu habereye cyangwa se ahantu hatandukanye aho dusangamo dupima ibikumwe tugapima n'inyandiko zigirwaho impaka tugapimamo imbunda n'amasasu ndetse n'ibijyanye nabyo bizamo se yego tugapima imbunda n'amasasu n'ibijyanye nabyo ndetse tugapima nibyo bitwita digital forensics ibijyanye n'ikoranabuhanga ni ukuvuga niba umuntu yakoze icyaha akoresheje telefone akoresheje computer n'ibindi hanyuma ishami rya nyuma niryo rikoresha ubuhanga bwa kiganga mu bifashishwa mu butabera ibyo twita forensic medicine aho tugira ibyo bita pathology ni ukuvuga aho dukora ama autopsy gupima imibiri y'abitabye imana ndetse tukagira na clinical medicine handi dupima abantu bakomeretse bakoze impanuka kugira ngo tubone tugaragaze ingano y'ububabare bagize mu by'ukuri muri make ni ibyo ngibyo dupima ariko mu minsi izaza tuzagenda twongera uko ubumenyi bugenda bwiyongera uko ibyaha bigenda bikorwa ku buryo butandukanye niko tugenda natwe tuzagenda twagura imikorere yacu uko mbyumva ndumvamo ubuhanga buvumbura ibyo munyacyaha kenshi abazi ko bitari buvumburwe yego ese icyo gihe umukiriya waba wanyabandi aba leta abo umuturage bigenda bite abakiriya bacu ni bose ariko wibanze kugeza ubu ngubu ni leta kuko nkuko tubivuga ni ibimenyetso bya gihanga bikoreshwa mu butabera ibyo bikoreshwa mu butabera ni ukuvuga ubwo tutangira kuvuga hahandi kugenza ibyaha hahandi gushinja ibyaha hahandi guca imanza abo ngabo rero iyo uvuze gutyo tumenya ngo ni bande aba mbere ni Rwanda Investigation Bureau ariyo RIB nibo uzi ko ari bo bashinzwe kureba habereye icyaha ibimenyetso bakura bari kugenza icyaha ibyo nibyo dupima ndetse tukashobora kuba twakorana n'ubushinjacyaha ariyo bita parike ndetse n'inkiko ariko n'abantu ku giti cyabo bashobora kuza dufate nk'urugero nko muri mutumenyetso ndangasano muri DNA umuntu ashobora kubyara umwana akamwihakana cyangwa se bakamuha umwana ataruwe yego icyo gihe ashobora kuza we yumvikanye ababyeyi bumvikanye bakaza tukabapimira tukavuga tuti uyu mwana ni uwanyu mwembi cyangwa se uyu mwana turabonamo umubyeyi umwe ariko undi ntabwo ari umubyeyi w'uwo mwana aho niho ruzingiye ababyeyi baba babyumvikanye yego iyo batabyumvikanye kandi umwe ashaka kumenya ukuri bigenda bite iyo batabyumvikanye nta muntu kuko ababyeyi bose bafite uburenganzira bungana ku bana nta muntu ufite uburenganzira bwo gupimisha umwana atabyumvikanye na mugenzi we icyo gihe iyo umwe abishaka undi atabishaka icyo gihe ni ugushaka kamarampaka n'urukiko urukiko rukabitegeka mukajya mu rukiko rukabitegeka mukabona kuza hari umuntu twigeze kuganira acyumva kuko mwakunze gutanga amatangazo menshi abyumvise aravuga atari ku bundi niki cyatuma njya kuvumbura ibyo nahishwe kubera iki nagiye gukoresha ubushakashatsi ngo mvumbure ibyo nahishwe akarambwira ati ubu ngubu nabikora
ku bwanjye ku giti cyanjye ubwo nibwo mpise numva kuma ko bigomba kubanza kunyura mu rukiko ariko reka turebere hamwe muri rusange muri no myaka ya vuba birumvikana ko mufite service nyinshi cyane kandi zifasha ibijyanye n'ubutabera yego izo service mbere icyo kigo kitarafungurwa ubutabera bwatangwaga bigenze bitubwo bushakashatsi bwakorwaga nabandi kugira ngo ibimenyetso bifatika bigaragare mbere gushinja umuntu no kumamya icyaha mbere n'ubundi ibyaha byaragenzwaga ndetse bikanashinjwa ndetse ubundi ntabwo ikimenyetso by'ubuhanga ntagara ibyo byonyine ngenderwaho habare imenyetso byinshi urugero nk'ubu ngubu nkubise urushya hangaha Ivone navuga nti ankubita urushya Ivone yarahari akaba yabivuga ko yabibonye ariko nshaka kuvuga nti Ivone musanzwe muziranye ntabwo ibyo ngibyo ndi bubyemere ko ubuhamya Ivone atanze bugenderwa yego rwose icyo nshatse kuvuga ni ukuvuga ko ibimenyetso na kera byari bihari ariko ku buryo butandukanye ubu ngubu rero kubera ikoranabuhanga hakoreshwa kubera iterambere hakoreshwa n'ibimenyetso bishingiye ku buhanga icyo gihe rero na mbere twarabikoreshaga ariko twitabaza mu laboratwari yo hanze rimwe na rimwe nka DNA cyangwa se ADN twabyoherezaga hanze mu Budage mu Bwongereza n'ahandi hatandukanye ariko bitewe n'uko niba igihugu kirimo kigenda kizamuka mu mpande zose ntabwo investigation ariyo yasigara nta nubwo ubuhanga mu bijyanye n'ubutabera bwasigara ariho bafashe umwanzuro ko abayobozi bafashe umwanzuro wo gushyiraho Rwanda Forensic Laboratory n'uko dufata umwanzuro wo kubyikorera Ibimenyetso bya gihanga byifashishwa mu butabera ni ijambo rirerire kandi riremereye kuva mu 2016 mwatangira imirimo mumaze gufasha ubutabera gukemura cases nka zingahe nibo mufite imibare kuva 2016 mpere twa itegeko ridushyiraho ndi ya 2016 ariko twatangiye gukora nka Rwanda Forensic Laboratory dukora imirimo ijyanye na nibimenyetso bya gihanga byo kufashishwa mu butabera muri mu kwa gatatu 2018 uherere mu kwa gatatu 2018 ukagera muri mu kwa gatandatu tariki 13 z'ukwa gatandatu uyu mwaka turimo ubundi tugenda tubara umwaka w'ingengo y'imari twe tumaze gukora case nabwo nzikunda ivuga mu Kinyarwanda uramfasha amadosiye ibirego ibihumbi 18,243 neshatu cases. Ibihumbi 18,243 urumva ni case nyinshi yenda tugiye nko ku mwaka dufashe yenda tuvuge nka kugera muri uhereye mu kwa 7/2019 ukagera mu kwa 6/2020 twari tumaze gukora ama case 5,525 uyu mwaka w'ingengo y'imari warangiye tariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu twakoze 8,463 natatu amadosiye urumva bigenda byizamuka bitewe n'igihe nuko abantu barushaho kumenya ibyo dukora nuko abantu barushaho kutumenya ariko bigenda bizamuka yego aba bantu rero niba ari abantu babarirwa mu 5,000 ni abantu benshi n'umubare munini ugenjeje ko aribwo mwari mukinatangira aba bantu bo ni ya leta cyangwa ni abaturage n'untu babaga baje gushaka ubutabera ni bose umubare ku mubare munini ni leta umubare munini ni ribu umubare munini ni parike ni ubushinjacyaha bwa gisirikari ni ku muvunyi ni inkiko abo bagenda bagize bavanga abantu ariko dufashe nk'urugero nko muri DNA yenda dufata urugero rumwe nko muri DNA kugeza mu kwa gatandatu kuyu mwaka turimo twakoze ama case 3,348 muri ama case 3,348 abantu ku giti cyabo ni 2,025 ni ukuvuga ni 21.7% urumva ko nabo imibare y'abantu ku giti cyabo nayo igenda yiyongera nayo ibihari 21.7% ntabwo ari umubare mutoya mu gihe ibijyanye n'ubutabera bindi ari 78.3% iyo 21 biracyahenze 21.7% ni uvuga ngo ni abantu twakiriye nuko impamvu bakiri bake nuko bigihenze ndatekereza ntabwo bihenze ugereranije ubundi hari parametre nyinshi hari ibintu tugomba kurebera kuvuga ngo ikintu kirahenze yera tuvuge niba uvuze uti tugiye gutwara abantu n'imodoka n'urugero ureba imodoka igura ngahe umushoferi yitwara ahembwa ngahe uyikorera maintenance ngahe ureba utu tuntu twose rero iyo ufashe ibintu dushobora mu gukwanariza ADN ukareba abakozi barimo ibikoresho dukoresha amafaranga bitwara kuko ibyinshi bikoreshwa rimwe bikarangira icyo twakoresheje ku muntu uyu nguyu
ejo ugasanga ntitwagikoresha ntabwo cyo kugikoresha kuri umuntu ni ibintu ukoresha ukajugunya ibyo twikunze kwita izaje niki ibyo bintu rero biteranije ukabona amafaranga bitwara ukareba n'amafaranga dusaba nko kuri ADN dusaba 260,672 n'amafaranga 305 ku bantu batatu ubwo kuvuga umwana se na nyina iyo birebye neza usanga amafaranga atari menshi kabone nubwo yenda yivuze 200,000 n'amafaranga menshi mu mvugo ariko twebwe turebye mu byo tuba twashoyemo usanga amafaranga atari menshi ugeranije n'ibyakozwe tukira aho ngaho Jean Pierre yego umudamu yabyaranye n'umugabo umugabo yihakana umwana navuze ko nta muntu ushobora kwizanira dossier we agomba kuba yaranyujije mu rukiko niba batabyemera ngo kuza gupimisha iyo batabyemeranya bagomba kunyura mu damu ko agiye mu rukiko bakamubwira bati noneho reka twohereze dossier yawe muri forensic laboratory bamenye se w'umwana uwo mudamu ni uzishyura ibyo 200,000 uzishyura ashobora kuba atari umudame ashobora no kuba atari umugabo ufite ubushobozi ashobora kwishyura nkuko bombe babiteranye na ufite kandi bagomba kumenya se w'umwana icyo gihe hari ibindi birebwa hari imiryango ihari igenda ifasha abantu batishoboye hari gihe nk'akarere gashobora kuvuga ati twebwe abaturage bacu bafite ubushobozi buri hasi mubafashe twebwe tuzareba uko bizagenda nyuma icyo gihe baraza tukabakira iki kinyenze nuko bagaragaza ngo bo bameze bate ariko inshuro nyinshi nk'amakezi dukunze guhora nayo nta muntu uragera iwacu ngo asubireyo atarakirwa udafite amafaranga usanga hari abantu bamuzanye bakavuga bati twebwe uyu muntu turamuzanye twebwe turamwishingiye mu mukorere tuzishyura ubundi muri case za viol y'umwana w'umukobwa yabaga yahohotewe yego rimwe na rimwe izo dossier zajyaga mu Budage bigatinda gutinda no uwo mwana akaba yifite ibibazo mu morale byo kuri zo DNA zatinze ariko ubu ngubu birihuta yego turebye mu buryo kimusigemo bafasha musanga ama dossier yihuta ku ruhe rugero kubera ko bikorerwa hano mu Rwanda uretse covid yaduteje ibibazo mwese muzi kuba abantu bagenda bakora bakeya bitewe no kwirinda covid ariko mu bihe bisanzwe twe dufite ubushobozi bwo gukora nka DNA ku munsi karangira umuntu akaza mu gitondo numugoro wa saa 9 tukamuha byabe n'ibyajyaga bijya kamara nka meza biri mu Budage twe dufite ubushobozi bwo kuba twakora DNA mu gitondo saa 9 karangira icyo gihe cyaje mu bihe bya covid itaraza ariko kubera covid kwa uziko amabwiriza ya leta avuga ko tugomba gukoresha imibare runaka mu buryo bwo kwirinda ubu turi ku minsi 3 ariko covid umunsi ya twayinesheje tuzasubira ku munsi umwe ya case twita express ya case bivuze iyi case irihuta ifite ibi nibi byihuta muyikore ku buryo bwihuse ariko se niba atari ibanga nyandiko umuntu yandikiye hano akigana umukono wa Yvonne akaba atari mu Rwanda kandi umukono we wariganywe ndetse iyo nyandiko ikaba yakoreshwa nko muri procuration mu kugura ubutaka cyangwa se iki gihe iyo nyandiko muzavumbura mute ko umukono atari wa Yvonne kandi Yvonne ntawe uhari bigenda bite buriya rero Yvonne uyu munsi inyandiko wamukoreye uyu munsi ntabwo ari inyandiko Yvonne yanditse hari ahandi Yvonne ni umukozi wa RBN urugero yego sibyo Yvonne buriya kuva tuvuge ko amaze imyaka 10 muri RBN cyangwa imyaka 5 yego buriya ugiye hano muri Arabia wasanga ahantu henshi Yvonne yanditse ko ari yandikisha mudasobwa se ariko burani karamu arandika nk'ubu ngubu urabona ku rupapuro rwafite hariya kari akantu afite hariya ari kwandika buriya hari n'igihe aba yicaye rwose ukandika abantu bose bafite ama agenda ubikora wabishaka utabishaka kurandika iyo ugiye mu nama iyo tugiye mu nama y'abayobozi badutumiye ahantu hari igihe ufata ka note yego kari aka note rero burya wandika ari wowe ari wowe wandika nkawe icyo gihe rero iyo havutse impaka ku myandikire yawe kandi écriture imyandikire ivuga wowe se buriya buri imyandikire ni umuntu buriya mfite ukuntu nge nandika hari inyuguti nandika kumwe hariko wanje zira alfabeto iza nyuguti 24 z'ikinyarwanda buriya buri wese afite ukuntu yandika inyuguti iyo tuzihuje tugakora umukono buri wese abafite umwe hariko kabone nubwo wabona ukavuga uti ibyo samvura yanditse n'ibya Yvonne ko ndi kubona bisa iyo twinjiyemo twebwe tubona ukuntu umuntu afite umwe hariko ni nka sinyatire nshobora kwifata ukayigeshora gusinya n'ikaramu ariko wowe ntabwo ushobora gusinya ni sinyatire yanjye icyo ukora urayishushanya ntabwo uyisinya urayishushanya ni ukuvuga ngo urayifata ukayiga ukatangira kunyuraho na nyuze urugushushanya mu gihe njyewe niyo nahumiriza nakora sinyatire yanjye nayikora ariko uyiga nawe aritonda
akabanza agashushanya. Muri uwo gushushanya rero nk'iyo uri gushushanya sinyatire y'umuntu, haraho ugera ukaba ugiye kwibesha ugahagarika ikaramu. Iyo uhagaritse ikaramu, ngiyeho ngaho kuri ntuza mashine zacu zirahabona ko uhagaritse ikaramu, mu gihe undi we nyirubwite we ahanyura yirukanka. Mashine zacu zirabibona zikabona ibyo bintu byose. Ku buryo kuvuga ngo umuntu yiganye umukono w'umuntu, kubivumbura rwose nako kanya. Ubuse duhere hano tuvuga ngo kwigana umukono w'umuntu ni ibintu bishaje, no ubuhemu bushaje kubera ko azafatwa, niko twabivuga. Imvugo niyo rwose. Nyamuneka rero reka tubabwire ko kwigana umukono w'umuntu ari ubuhemu bushaje, ntubikore uzafatwa. Iyo bavuze iperereza ry'ubuhanga rimwe na rimwe, kuko muri abahanga nyine niho mudutsindira, ariko byanga bikunda muntu nawe bitewe n'ikoranabuhanga, ibyaha biri kugenda bizamo amayeri menshi. Ibikoresha ikoranabuhanga kukwiba imibare itatu ngahita mvumbura imibare ukoresha kuri konti yawe, n'ibindi byinshi bitandukanye, ko birimo kugenda bizamo ikoranabuhanga, kandi umuntu nawe akagenda yiyungura ubwenge, niba arushaka gukora ikibi byanga bikunda arabikora. Mwe murakora iki umwaka kundi kugira ngo, nubwo muri kuri tekinoloji ariko mwatangiye 2016 turi 2021, imyaka itanu irashize, umunyabyaha ashobora kuba afite tekinoloji nshyashya kuri ubu ngubu ari kugenderaho. Buriya muri tekinoloji, muri ntuza mu buhanga dukoresha, icyo dukora ni ukuba imbere y'abanyabyaha. Sinzi n'ubu icyo byatse kuvuga. Yes, ndabyumva. Ni ukuvuga icyo dukora ni ukuvuga ngo ikibonetse uyu munsi nk'ubumenyi kigomba gutahaho bwa mbere natwe turimo. Ni ukuvuga ngo biravuze ngo muri forensic tumugora twiga buri munsi. Icyabonetse uyu munsi muri forensic ni nk'ubushakashatsi. Ni ukuvuga ngo ikibonetse uyu munsi natwe nta muntu ugomba kugitutangaho. Tugomba ku buryo ibishyashya byose bibonetse natwe ubumenyi bwabonetse turaratubutasheho natwe tubufite, ku buryo abo twakita abanyabyaha tubagenda imbere kugira ngo batadusiga. Ubu ni ibihe byaha muri kubona biri kuza cyane gukenerwaho ibimenyetso kuri ubu ngubu? Ye nafashe imibare muri rusange nkurikije za yama department navuze, yama units navuze, yenda ahantu tumaze kwakira abantu benshi ni nko muri clinical medicine. Clinical medicine ni ukuvuga ni hahandi tugaragaza nk'abantu barwanye, abantu bakomerekejanyije, niho usanga ari benshi cyane, kuko abantu barwanye bazi wacu kugira ngo muganga agaragaze ububabare umuntu yagize. Ibyo ngibyo kuko birakenerwa mu rukiko. Iyo umuntu yakomeretse, iyo umuntu yakubiswe, muganga ngo mugaragaza uyu muntu byamugize ububabare bungana gute, afite ubumuga bungana gute. Aho ngaho dufite kese nyinshi. Aho igifunsi cy'umuntu yakubise umugenzi we mushobora kugipima. Muganga agomba kumenya ngo ububabare umuntu yagize bungana gute, bwamugize ingaruka zingana gute. Niyo umuntu yavunitse akaguru, mbese azakira mu gihe kingana gute ugereranije? Muganga abayibona akavuga ati uyu muntu afite ubumuga bw'igihe runaka. Ni uvuga ngo iyo raporo mushobora gutanga n'ishobora no kugenderwaho na RSSB mu kumenya ubumuga. Yego, nijya mu masiranse, usaba amande, ibyo byose nibyo bigenderwaho. Aho muri clinical medicine rero twabonye kese nyinshi, nk'uyu mwaka ushyizeho ingengo y'imari twabonye 2,457. Yego. Ni kese nyinshi. Ahandi twabonye ni ugusuzuma imibiri y'abantu bitabye Imana, naho ni benshi, ntabwo ndavuga umubare. Ahandi ni muri DNA, twabonye abantu 1,523. Iyo 1,523 naho ni muri DNA. Muri toxicology and blood alcohol, aho dupima amarozi n'ingano alcohol mu maraso, abanyu gukoresha ibiyobyabwenge, naho twabonye amakese menshi, n'ahandi. Nuvuga ngo tufite amakese agiye atandukana. Mu gusoza, nk'umuvugizi w'iki kigo, hari icyo mubwira umunyabyaha uri kutureba aka kanya? Hari n'icyo mubwira umuturage ukeneye ubakeneyeho serivisi? Umwanya ni uwanyu. Abanyabyaha bo bagomba kumenya ko utamutinya kabisa, mubwiza ukuri kuko byanga bikunda arakure. Mubwiza ukuri. Ubu ngubu hari umufaransa bita Edmond Lockhart, niwe wavuze ngo every contact leaves a trace. Vuga ngo aho ukoze hose usiga ikimenyetso. Rero uwo niwe tugenderaho, iyo principle niyo tugenderaho, ni ukuvuga ngo aho wagera hose, uko wahakora kose, ibyo wasiba byose, usiba kimwe usiga ikindi. Twebwe aba muri ntuza muri forensic, ntabwo tuvuga ko ikimenyetso gishobora kuboneka. Uko byagenda kose, twamara umwaka, twamara ibiri, ikimenyetso turakibona. Ni ukuvuga ngo abanyabyaha rero bamenye ko bagororoke, nibagane mu nzira nziza, dukore ibindi kuko birahari. Abatugana bo nababwira, nibatugane, laboratwari ni yabo, ni yacu, ni y'Abanyarwanda. Dukorera Kacyiru, ku bitaro bya Kacyiru, dufatanye n'ibitaro bya Kacyiru, ku inzu ibanza ku muhanda imbere y'ibiro bikuru bya polisi.
batushobora kutubona kuri telefone itishyurwa 46 36, wahamagara amasaha ari yose amanywa nijoro cyangwa se kuri telefone 0788311993. Ubufasha bwose ukeneye waduhamagara tukagufasha. Jean Pierre, kadugushimire. Murakoze cyane. Nyamuneka aho ukora hose niba uri umunyacyaha uhasiga ikimenyetso. Iryo ni ryo jambo ry'umunsi. Reka tubifurize ibihe byiza, reka tubifurize guhaha ndetse no kuronka ariko mwirinda COVID-19. Njye mwabanye mu kiganiro nitwa Uwera Jean Maurice, nafatanyije na Yvonne. Reka tubifurize ibihe byiza.